Umuhobere gusa. Ako nkubwiye ko ntawe. Kumubera gusa basi. Ntabwo ushaka se basi? Ntako. Ntabwo ushaka? Ntako. None se ubwo ngubwo nabyigwa n'iki ko prof kamfashe? Kandi kukubwira ko ntawe. Muze mutese. Amakuru yahise. Mwasoje umuntu mwana. Gusoza umuntu ari ikibazo se? Ntacyo. Okay, none gusenga ariko. Mwaberewe. None se biri kugenda ariko? Nta kibazo, tugomba kuba umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Kuba? Umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Kuba umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Ngewe ni Desire, ngewe nitwa Desire, ndifuza kumenya nawe, byashoboka? Buretse ntabwo mbese ko ukumva izina ryawe, ntabwo izina ryawe ryumvisha. Wowe witwa Kereri? Divine. Witwa Divine. Ah, Divine, mu rugo ni hese? Ese aka parufe kamfashe, ndagira ngo umfashe umbwire, unkorere aka kantu gatoya, urumva, akantu gato gusa, sibyo Divine? Akantu gato gato gusa. None wowe ndagusaba ko wenda basi, urumva, wampobera, sibyo? Hari icyo bitwaye se? Nuko. Nyine. Nuko. Nyine. Ninjoro nkumvira parufe. Unyumve ko ka parufe kakoze. Ah, sibyo se? Hari ikibazo se? Hari ikibazo? Nyine mvuye mu rugo, abana reka njye kureba chéri wanjye kuko yaranyakuye hano, ariko kajye kumureba ndeba icyo yambwira, ariko ngeze hariya hepfo, ngeze hariya hepfo mbura ikintu ndamubwira. Wamfasha ukagira wenda ukambwira uti wenda nugerayo numubwire gutya, kandi arankunda, ndabizi. Umubwira ko umukunda. Amubwira ngo iki? Kumukunda. Oya, urumva ko arabazi ko mukunda, nawe arabizi. Uyu nawe ubiyongere bimwibutse. Mbimwibutse nuko atanaha se, nuko atanaha. Guys, niza komeza neza, ndetse ko ibintu byose ari fresh, biri ku murongo. So ni Mr Bwana Desire Frank, nuvuga ngo ndaje rero, tugiye gukora ya prank, tugiye gukora za prank zacu zo mu buzima busanzwe, turebe nyine reaction z'abantu baba bafite mu buzima busanzwe. Rero bivuze ngo rero ikintu tugiye gukora ni iki? Rero turagiye, prank iteye gutya: tugiye kugenda dusuhuza umuntu, dusuhuza umuntu. Rero ndabandi kumubwira nti mpobera, ubundi bwo anyumve niba agaparufe nyine niteye niba karimo neza fresh, kugira ngo mubye ko yingiye kureba chéri wanjye. Muri makeya anyumve ko agaprank nyine akaparufe, sorry, agaparufe kamfasha. So rero tugiye kugenda turebe reaction z'abantu mu mihanda bagiye batandukanye, ubundi bwo turebe ukuntu biba bimeze. Ntiwugende wibagiwe gukanda subscribe. Twagiye, turebere hamwe. Bose muze mutese. Amakuru yahise. Mwasoje umuntu mwana. Gusoza umuntu ari ikibazo se? Ntacyo. Okay, none gusenga ariko. Mwaberewe. None se biri kugenda ariko? Nta kibazo, tugomba kuba umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Kuba? Umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Kuba umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. N'urumuri rw'isi, ushatse kuvuga iki se? Kuba umunyu w'isi n'urumuri Ubu rw'isi. Utarabimenya saha izo ungana utya, uzabimenya ryari? Oya, urumva nese kubimenya hari icyo bitwaye se? Oya, baza ubye kubimenya hari icyo byaba bitwaye? Ntacyo bitwaye. Kumenya ariko nyine, urumva, wowe bwa mbere urambe wumvishe iryo jambo ngo urumuri umunyu w'isi n'urumuri rw'isi. Ni ubwa mbere ubyumvise wavuka. Iryo jambo bishoboka ari ubwa mbere uryumvishe. Umva se, umva nyine, umva nkubwire, ndetse ko unsobanurira icyo bitwaye. Kubera yuko ari ubwa mbere ubyumvise, mvuze ngo mbigusobanurire byasaba amasaha 3. Kandi Basi mu basi rugendo. Basi ukanciramo umunyu wenda mo gake gake ukuntu. Umunyu w'isi. Oya, ukabisobanuramo Aze gake. gusobanurira. Okay. Umunyu wakayutse nturyoshya ibiryo, ariko umunyu utakayutse, wa munyu uryoshya ibiryo, aho ugeze hose ukumva ibiryo biraryoshye, okay. Umunyu buretse. Uzaharanire rero uzaharanire yuko aho uri hose ugomba kuba umunyu w'isi, ariko wa munyu w'isi utagomba gukayura ibiryo. Ubwo bivuze ngo nzitone cyangwa? Bivuze ngo aho uri hose, inzira unyuramo zose, bera abandi urumuri. Mbere abandi urumuri. Yego. Nese ubwo urumva, umva se, ariko uri kugenda cyane, nyabuneka urimo kwihuta cyane. Nkumva nkeneye kumenya ukuri kose, byanze bikunde ibyo ni inzira igiye mu ijuru, si byo se? Byanze bikunde ubwo ni ubwami bw'Imana, byanze bikunde. Ariko se no hanze y'ubuzima busanzwe, so hari ukuntu buri muntu agize guceka kubaza icyo byaba bitwaye hanze y'ubuzima bwo hanze? Komezanye gutya. Umva si, umva gatoya nyine. Gatoya. Wowe bivuge ngo wenda aho uri ni iwanyu. Okay, none umva. Dukomeze. Oya, buretse, ntabwo ari iwacu. Inaha sinaka ari remera, iwacu kari Gashaki, iwacu ni Niba ari Gasheki, nanjye ni Gasheki. Ahubwo Tugenda. umva nyine, nyumva, nijya kujya, umva se, nijya kujya hariya haraguru, nyumva, banza unyumve, si byose? Yego. Banza unyumve. Ahubwo akabazo nari mfite ni aka ngaka kameze gutya, kandi wamfashe. Mvuye mu rugo rero, ngiye kureba chéri wanjye, urumva, ariko chéri wanjye ngiye kureba nyine, ndavuze neka nitera agaparufe numve ko nagenda meze neza, ndagenda ndi kumva ndi guhumura. Ariko nyine ntabwo mbizi neza n'agaparufe kamfashe. Ndakugira ngo ngusabe akantu nk'umuntu uvuye no gusenga, wenda basi nyine umpobere wumve ko agaparufe kaba kafashe chéri wanjye, wenda ataza kunyuzamo ijisho. Byashoboka? Niba ushaka ko nguhobera rero, amasaha yo guhoberana kuri nje yatambutse. Oya, kandi urumva nawe ushaka kugira ngo niko. Niba ushaka ko nguhobera, uze unsange Gashake maze gushengerera. Ariko uvuye gusenga, nawe ureba ko agaparufe kafashe. Arara, kari danger, kari danger. Fata abasore hano, abasa meze mutese. Yo G, yo G, biragenda se? Ugomba gutangaza iki se? Turuko ntare. Muba muvuye gushengerera kuri church? Yes. Okay, yamaze irangiye rero. Yangewe ni Desire. Mwese babita muti abajama. Ku bandi? Njyewe my name nitwa Gilbert man. None se umva se, ariko muri kwirukanka se kandi muri abaji? Ndabona mwambaye neza wangu. Mwambaye neza, mwigurira akantu se ubu ngubu? Ntarebe, ariko namutuma mu. Okay, noneho rero ndashaka mbasaba akantu k'agafavor gatoya. Sibyo? Ubu se wambaye neza. Ubu wakubwira ngo mutiza ku gapira, byashoboka ngo amanza agere hano haruguru, byashoboka? Nakagutiza. Wakaniza ubu ngubu? Ngaho kaniza. Kereka ngene ndi busigare nambaro. Urumva ugiye kuniza agapira ngere ha haraguru, sibyo? Ndeba umanze ndebe umuntu, noneho umuntu yemera kumureba nkuzanire agapira kawe. Oya, urumva igihe nyine ngo ntize, byashoboka ko? Nese ubu ngiye nkubwiye ati nanjye ntiza phone, banze mfate ifoto hano hepfo. Nayiguha. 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 Urumva koko babanje ku wowe nabanje kugusaba ako kantu, urabanza rero ubinkorere fresh, noneho njyewe ako gapira ukantize, maze njya haruguru ndebe umuntu, nimara kureba umuntu ubundi bwo ngaruke nguheze agapira kawe. Ntacyo bitwaye? Okay, ngaho nize agapira kawe. Ndabona ntareba muri gufata video. Eh? Muri ngomba gufata video man, sibyo? Oya, niko ubibonye se weje? Muri ngomba gufata video. Ah, oya, okay, so nari mwana, sawa. Bari gukora n'ibirenze biriya. Sawa, nari mwana. Birakare danger. Sister, sister, meze biteze? Umva se, kukubaza se aricyo bitwaye? Umuntu uvuye gusenga aricyo bitwaye? Ngaho mbaza. Okay, ngiye nitwa Desire, ndifuza kumenyana nawe, byashoboka? Nitwa Divine. Okay. Buretse ntabwo mbese ko ukumva izina ryawe, ntabwo izina ryanjye wumvishe ngo witwa Kereri? Divine. Witwa Divine. Ah, Divine, mu rugo ni hese? Ntabwo wahamenya. Oya, ariko hambye nahamenya. Ndetse urumva nahamenya uhambye. Oya, njye mbwira cyane numve ko uri umukumbwira, ntawahamenya cyangwa njye ntabwo nahamenya. Wowe ntabwo wahamenya. Okay, nese Divine rero ndashaka kukubaza akantu gatoya, sibyo? Njyewe mvuye mu rugo nkarabye none, ariko se ngiye kureba chéri wanjye, urumva? None ko ngiye kureba chéri wanjye, ukumva ko ndaboneka nitera agaparufe mu kuntu ndebe ko byavamo, sibyo? Hese nkabane se akaparufe kamfashe, ndagira ngo umfashe umbwire, unkorere aka kantu gatoya, urumva? Akantu gato gusa, sibyo Divine? Aha. Akantu gato gato gusa. None wowe ndagusaba ko wenda basi, urumva, wampobera, sibyo? Hari icyo bitwaye se? Nuko. Nyine. Nuko. Nyine. Ninjoro nkumvira parufe. Unyumve ko gaparufe kakoze. Ah, sibyo se? Hari ikibazo se? Hari ikibazo? Umuntu ntabwo yakumva ataguhobeye se. Oya, basi njye ndashaka kugira ngo basi gusa umuhobere. Kandi ntako. Basi umuhobere gusa. Ako nkubwiye ko ntako. Kumobera gusa basi. Ntabwo ushaka se basi? Ntako. Ntabwo ushaka? Ntako. None se ubwo ngubwo nabyigwa n'iki ko gaparufe kamfashe? Kandi kukubwira ko ntako. Ntako nigeze nitera. Subira mu rugo se. Subirayo wicare n'akandi. Oh, Divina mbere, Divina we. Ah, kari danger. Ibintu byose ni irabu. Ni gutera. Ah. Mukomere cyane. Mukomere nese twababagize twagize icyo tubabaza. Okay, ngewe amazina yanjye ni Desire. Nagira ngo mbasabe akantu gatoya muve gusenga ariko. Mwebwe abandi si niba tutabagoye. Turi. Abagenzi. Abagenzi bigendera. Bigendera. Bigendera, ariko mwasenze? Twasenze ariko. Okay, none nanjye rero ndavuze, ariko si buri wababaza, ngiye kureba nyine mvuye mu rugo, ndavana reka njye kureba chéri wanjye kuko yaranyakuye hano, ariko kajya kumureba ndeba icyo yambwira, ariko ngeze hariya hepfo, mbuze ngeze hariya hepfo mbura ikintu ndamubwira. Wamfasha ukagira wenda ukambwira uti wenda nugerayo numubwira gutya, kandi arankunda, ndabizi. Umubwira ko umukunda. Amubwira ngo iki? Ko umukunda. Oya, urumva ko arabazi ko mukunda, nawe arabizi. Uyu nawe wongere bimwibutse. Mbimwibutse nuko atanaha se, nuko atanaha. Ukongera n'ibindi muganira. No, ibyo nibyo ndi gushaka, ibyo nibyo ndi gushaka. Hari ikibazo? Ibyo nibyo ndi gushaka, ntawabwira. Ugenda urabitekereza. Ndabitekereza, ariko ari kuba wabya nyaboneka. Sawa, urakoze. Arara ari danger.